Izo ntumwe eshatu zari kumwe n'umuyobozi wungirije ushinzwe ibikorwa by'umutekano n'ibya gisirikare muri ambasade ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu Rwanda, Major Russell Shawn, zari zazinduwe no kumenya uko Rwanda Peace Academy ikora, icyo kigo kimaze kugeraho mu myaka ine ishize cyubatswe n'uburyo cyageze ku bikorwa bikomeye byari bigamije kubaka amahoro no mu bihugu by'ibihangange. Umuntu atatinya kuvuga ko bifite amikoro hirya no hino ku isi, ariko bikaba byarananiwe kwibungabungira umutekano. Mu biganiro bagiranye na Colonel Jules Rutaremara, umuyobozi wa Rwanda Peace Academy, Madame Susan Adams, impuguke muri Kongere ya Leta Zunze za Amerika wari uyoboye iryo tsinda, yanyuzwe n'uburyo u Rwanda rwashyize imbaraga nyinshi mu bikorwa byo kubaka amahoro no kuyabungabunga nyuma ya Jenoside, kuko ari urwa kabiri muri Afurika mu kugira abasirikare n'abapolisi babungabunga amahoro, kandi rukaba ruza ku mwanya wa gatanu ku isi muri gahunda nk'izo. Uretse kuba bashinye imikorere y'icyo kigo gishamikiye kuri Minisiteri y'Ingabo, umuyobozi wacyo Colonel Jules Rutaremara yemeje ko urwo ruzinduko rushingiye ku mubano w'ibihugu byombi. Ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'igihugu cyiza ku mwanya wa mbere mu bikorwa by'amahoro, baba bifuza kumenya uko gahunda zubaka amahoro zishyirwa mu bikorwa. Ku ruhande rwacu rwa kubabwira ibyo dukora n'ibyo tumaze kugeraho, ariko ikindi nabo bashimiye u Rwanda cyane cyane inkunga rutera mu bintu bijyanye no kubungabunga amahoro ku isi. Amerika nicyo gihugu gitanga amafaranga menshi mu bintu bya peacekeeping, ndavuga mu rwego rwa Loni. Ndibwira rero ko babifitemo interest, ni nayo mpamvu cyane cyane mu byo mu ijambo ryo bavuze bashimiraga u Rwanda ukuntu rwifata inkunga rutanga mu bintu byo kubungabunga amahoro, ukuntu ruri intangarugero. Colonel Rutaremara kandi haranavuga ko ari byiza kuba abanyamahanga bazindurwa no kumenya ibyiza babumva ko bibera mu Rwanda, batarabibona bagahitamo kuza kubyirebera. Harimo ishema, ariko icya kabiri, buri giteka iyo ukorana n'abantu ni byiza kugira ngo abantu bakumve, bamenye icyo uri cyo, bamenye icyo uhagarariye, bamenye ibyo ukora. Gukorana rero n'umuntu ukumva wizira akareba n'ibyo mukora kuri tele, ntabwo ari nko gukorana n'umuntu ubyumvira wenda mu itangazamakuru cyangwa mu binyamateka cyangwa iki. So guhura n'umuntu kugira ngo twebwe tumenye, ndavuga tumenye nk'ishuri, twumva ari byiza, ariko no kugira ngo amenye u Rwanda. Ndibwira nabi iyo baje aha muri izo nyungu tunavuga hejuru yahasura, ariko burya nawe umuntu nahaca n'ibyo yirebera n'abantu avugana nabo ahakura amasomo menshi. Mu myaka ine ishize ikigo cy'igihugu cy'amahoro Rwanda Peace Academy gishinzwe cyateguye amahugurwa mpuzamahanga inshuro 54, abayitabiriye 540 barimo abasirikare, abapolisi, abasivili n'abacungagereza bavuye hirya no hino muri Afurika. Abo bantu bagiye batumirwa bavuye hirya no hino muri Afurika bahuguye ku buryo bw'imbitsi ibijyanye no kubungabunga amahoro, uburenganzira bw'ikiremwamuntu, kurinda umutekano w'abasivili mu ntambara, kurwanya jenoside n'ihohoterwa n'ibindi byaha byibasira inyokomuntu, harimo kandi ibijyanye n'iyubahirizwa ry'amategeko mpuzamahanga n'ibindi biganisha ku kubaka amahoro arambye mu buryo ndengamipaka. Tuyishime Jean d'Office mu karere ka Musanze.